Niki se kandi? Niki se kandi? Ntago nabiva mu bwabo. Ariko se wamaze ukabyishyura. Baya ariko somuntu bitigiye kibazo ko bari kugenda wigira wifatafata. Simbifatiye ubu. Muso yamvuga ngo ntago ngo sinzi ngo ntago mama muri kumwe. Simbifatiyemo hano. Mwa muri gukora iki hano? Wowe na shewe uje mwa muri gukora iki? Murabanza musobanurire mbere byose. Ubundi se ni cyo kibazo gihari? Ibihe se kandi? Wowe na karaga koze. Umva kanzi. We Tina! Tina! Fishwa hano wanpoza we. Mabuja muramamagaye. Mabuja muramamagaye. Muramamagaye. Hano washinze we. Hayi bamuvugishwa ngo mabuja. Oya hano. Ntuse murabura utangiye kunyitanya bingi. Njye nyabingi ndishitani ndi umuzimu. Ndi umuzimu ntasarabuzwa n'ikikunuka. Nta kurutanduka ntuka. Ko bunwa musige mufite we. Njewe nabifatiye. None wamategeko yita ngo ndishitani. Uzuko nasoni mufite aho gari mwebwe. Mwara nibonye rega nta nisoni. Njewe gute mu mpakanira ngo nge simbafashe. Arewe. Ariko tashije kumbirwa. Kanike. Ubwo murashinyanze mwese muranitse amenyo hanga hose muyanyanyagije hano muri dushe na hano mu muhanda hose. Wowe ki? None mushatse ko mwanga ibyo narose ntago ari byo. Mvuga ibyo narose. Nuko nubura cyavuga ko warose. Ngiyo narose ibyo narose bibari impamo. Ibyo buri muranyivugishwa ubwo niho mwari muri uri kunyumva. Umunsi ntaho byo byose ubwo mwari muri kubwira. Kamwasatse mwakwemwabutse nani soni. Niki se kandi? Niki se kandi? Ntago nabiva mu bwabo. Ariko se wamaze ukabyishyura. Baya ariko somuntu bitigiye kibazo ko bari kugenda wigira wifatafata. Nose habaye iki? Habaye iki? Ntakize. Ikiyese? Ntakize wowe. Bose gutu wibara byo mwari murimo. Ikiyese kandi? Ibihese? Wari muhariya mwari muri gukora n'iki wowe? Hese kandi? Wari gukora iki? Jese nagize. Tugende wowe muraza mu mbwa ibyo mwari murimo. Uri murayenda wifatafata umva. Ndashaka kubabaza mwebwe hano mwari muri gukora n'iki? Ibiki se kandi? Wowe mwari muri gukora n'iki hano muri dushe? Ndashaka kumenya mwari muri mu bikimo hano wowe. Wari gukora n'iki mu hano? Ndese. Wowe ariko ko hano muri gira ntaho utabizi. Ibihese kandi? Wowe na karaga koze. Umva kanzi. We Tina! Fishwa hano wanpoza we. Mabuja muramamagaye. Mabuja muramamagaye. Muramamagaye. Hano washinze we. Hayi bamuvugishwa ngo mabuja. Oya hano. Umva mbanze mbabaze. Ni wendi mondo ni mwege ndi kubaza. Mwari muri gukora iki mo hano? Simbifatiye ubu. Muso yamvuga ngo ntago ngo sinzi ngo ntago mama muri kumwe. Simbifatiyemo hano. Mwa muri gukora iki hano? Wowe na shewe uje mwa muri gukora iki? Murabanza musobanurire mbere byose. Tina ni wendi mondo abaza ubundi. Ni wendi koza ko ntegereje igisubizo cyawe. Ni wowe. Ariko se Mabuja nta kintu ngenzi twakoze. Habaye iki se ubundi aho muri dushe uri kumbwira ngo mveyo hano. Ubundi se ni cyo kibazo gihari? Ariko se none umwaka byaba. Habaye iki se kandi? Nabazimu ni dayimoni n'ibijyuzo. Ngo yadufashe. Twebwe amahano muri dushe.
njyana namone ubu se uradusanganye umukanye nza na hano ndi kumwe nawe nese ahubwo wari urima kanakumira none abagabo babona wewe wagiyemo hano ra kuva bwa gitondo sindinjiramo nese ngeyo nagiyemo ngaradufashe gusinza amagambo menshi bitayimonize guteye ni nyabingi ndumiwe ahubwo nziduhe neza ntusaba murabura utangiye kunyita nyabingi njye ni nyabingi ndi shitani ndi umuzimu ndi umuzimu ntasarabuzwa n'ikikunuka nta kuntu utanduka ntuka ko umuntu musigaye mufite we njyewe nabifatiye none uwo amategeko kunyita ngo ndi shitani uziko nasoni mufite ahubwo ari mwebwe mwara nibonye rega nta n'isoni njyewe gute mu mpakanira ngo njye simbafashe njyewe iyo ndose mba ndose njyewe ibintu ndose kandi njye nkabya n'inzozi njye ndose murimo hano muri dushe wowe n'umukozi wawe mutangiye kubyihakana nta soni mufite rega nta n'isoni njyewe iyo ndose mba ndose kandi ibyo narose buriya nibyo njyewe nkabya inzozi kuko ibintu narose ndabizi neza ko ari byo njyewe nabarose none nta n'isoni ni nyabingi twebwe twigeze umwe arukwe n'undi arukwe none ngo uryamye urarota turimo nuradufasha ariko rero menya ari babazimu biwabo bamurotesha ubwo se warota ibintu bikaba bizima ubundi se ni gute bitakurotesha ubona turi muri dushe harewe ariko bashije kumirwa ubwo rero muraje inyanze mwese muranitse amenyo ahangaha hose muyanyanyagije hano muri dushe na hano mu muhanda hose wowe ki noneho mushatse ko mwanga ibyo narose ntabwo ari byo ese ubu n'ubu uracyavuga ko warose ngiyo narose ibyo narose biba ari impamo ibyo buriya muranyivugishwaho ubwo niho mwari muri uri kunyumva umunsi ntabwo byose ubwo mwari muri kubibwira mwasetse mwakwemwabutse nta n'isoni nose hari igihamya ubonye ubundi niye byo kuvuga ngo tubonye muri dushe wumvanye mu rugo hariyo nk'urubana wamfashe gutya uriya nawe umuhamagaye yibere mu bye twagiyemo gihamya mbonye nuko nabirose dushe se yabikweretse byibura urabibonye amafoto yometse kuri dushe noneho ibyo narose muri kumva atari bicyo mbese mungize umuti w'amenyo ngaho rero atareka njya kugira koza ibyo mbona ari ndi rwego bababwi erega noneho wanasaze bya bintu yajya kugira wampabyaga noneho ahubwo maze kubona ngiye kukugarukira menya wasaze noneho umuntu ari hariya n'undi rero urarose jugujugujugu no gukurubana imyenda ujya gukubita abantu ibyo byose reka nigendere murabeshyera ubuseye nturahuguno munshinyitse waburetse icyo ubwo natangiye kubirota umva nzabafata umva ibyo mwigize ninjye nama uko nzabafata ubwo natangiye kubirota nzabafata